Reka twizere ko mumeze neza cyane. Nk'ibisanzwe twagarutse mu makuru yacu abagezwa mu ruganda rw'imyidagaduro. Ikaze. So tujye kugaruka kuri The Ben wasezeranyije Abanyarwanda album, ariko na n'ubu tukaba amaso n'undi akomeje guhera mu kirere. Ngo bimeze bite rero? So hashize iminsi 24 yose ngira ngo The Ben amurikiye Abanyarwanda bagera ku 9600, abamurikiye album ye yise Plenty Love mu birori bikomeye cyane byabereye muri BK Arena, murabyibuka. So iyi album iriho indirimbo 12, ariko na n'ubu Abanyarwanda amaso yaheze mu kirere. Ngo bimeze bite rero? Ni izihe mpamvu zabiteye, zatumye iyi album Abanyarwanda bari bategereje bari benshi, ari benshi, kugeza na n'ubu itarajya hanze? Ngo bimeze bite? So ku mbuga nkoranyambaga zicururizwaho umuziki n'ahandi ntushobora kubonaho album ya The Ben. Gusa mu kiganiro cyihariye The Ben yagiranye n'ikinyamakuru cy'Inyarwanda, yavuze ko ku itariki 22, byari ku munsi wo kuwa gatatu, ni Mutarama n'ejo bundi, 2025, yakoranye inama na sosiyete yitwa 1PM, bemeranya ko indirimbo zirindwi zisigaye zizajya hanze tariki ya 31 Mutarama 2025. Bivuze ko album yose abantu bazayumva kuri iriya tariki ya 31 Mutarama. The Ben yavuze ko indirimbo eshanu ziri kuri iriya album yasezeranyije Abanyarwanda zigiye ziri ku mbuga zumvirwaho imiziki zitandukanye, cyangwa se imbuga zicururizwaho imiziki nka Spotify, za Apple n'izindi. Yavuze ko kandi imibare y'abantu bazumva igenda izamuka umunsi ku munsi. Unyuze kuri ruriya rubuga n'izindi mbuga, hariho indirimbo nka True Love, Plenty Love n'izindi. So yabaye ashize hanze indirimbo eshanu gusa. Gusa ikibazo cyabayeho murabyumva. Ikibazo kiri kuri iriya sosiyete ya 1PM, niyo isigaje gushira hanze ziriya ndirimbo zindi zirindwi zisigaye, then full album ya The Ben ikaba igiye hanze. Ni ku itariki ejo ni 31 Mutarama. Uyu muririmbyi, ndavuga The Ben, yanavuze ko ari gutegura igitaramo cyo kuzamurikamo iyi album mu buryo bw'umwihariko bwihariye. Ni mu birori agereranya na Executive Gala, bizabera muri Kigali Convention Center tariki ya 28 Gashyantare 2025. Yagize ati: "Turi gutegura uburyo bwo kumurika iyi album mu buryo bwiyubashye cyane nyuma y'uko izaba yagiye hanze tariki ya 31 Mutarama 2025." Yasobanuye ko gutinda gusohoka kw'iyi album byatewe n'abatekinisiye ba 1PM, kuko bifuzaga ko yose isohoka kuri uriya munsi w'igitaramo, ubwo aheruka gutaramira Abanyarwanda muri BK Arena. So gusa siko byagenze, urumva habayemo utubazo, ariko murabyumva, ejo bundi ku itariki 31 Gashyantare album yose izajya hanze, ubundi hashye koko. N'ejo bundi ku itariki 31 Mutarama 2025. So guys, tubashimiye ko mudukurikirana muri benshi, tubashimiye ko mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi, nawe mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho. Bye.